Mana yacu mu biganiro biza kubaha Mana yacu uburi kumwe n'abagirana ibiganiro babyeyi bacu kandi Mana yacu ube hamwe n'ubukwe n'umugeni abaherekeje umukwe abaherekeje umugeni ubane nabo kandi buri wese ahabwe umugisha nawe Mana yacu dusengeye iyi gahunda kugira ngo ibirimo byose mana yacu ibiboneka mu byose bibi byo kuguhesha icyubahiro nta wari twe ahubwo icyubahiro kibicawe aha hantu tugusabye ikirere cyiza ubane natwe kuva dutangiye kugeza dusoje kandi nabwo turibuze gushima izina ryawe byose byabaje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen mubyeyi William aze kukuganirira na kwifuriza Imana umwifurize ibyiza na gusaba urukundo rumuhugira gatatu na kwifuriza igitaramo mutore intore na kwifuriza amahoro mutore Rwanda na kwifuriza abakumwifuriza ngo abakazana na kwifuriza gukwa mu mwifuriza gukama zikareta na gutura ibyiza umuturi ibindi data mu byose hotere mu byo William bitakiza murakaza ni kazi rero Amen. Tukishima nidukoma amashyi ko bizagarura korona hari ngo muhuze ibiganza dushimira ababyeyi bakoze cyane mama murakagira imbundo natwe mubyeyi musiratiyeri mubyeyi uriya musiraye indege atishoka kirazi kose ba basore delayiti maze batwemere n'abandi bose mukomeze ubasobanire kuri ibyo byiza by'umuryango ndatumbyeye seratiyeri nuza ko umubyeyi William bwa bupfura yakumenyereje cya gitaramo yakumenyereje nashaka kugutaramira wongere suko William komeza bo nubuvuga reka tujyane tubize wenda ikibazo cy'umuvandimwe yego twakubwiye ko umukobwa hari yego
genda gahora nikubata uko ufite ngamo ngiki tebe genda kumutanga utanze kumugaragaho kadahirira inka zigashoka kiri mu kirere gutya oya ta
ngamutumeho munka azaramukanye n'abakuru rwose kuramukanye bose ubu ngubu byaroroshye ibyo navuze ituma naho rirakora kumuhamagaza ibikoresho dufite bya telefone kuko igihe cye kigeze kugira ngo aze ku gitaramo ntacu byabitwaye iza kandi tuzi tutashidikanya ko ari butebuke ahubwo ndaza gusaba Peter rwema mu basore mutwara sibisuwe ntore ntore mu ntoranwa manzi ko nubundi niko kuri wari umusore ariko wabaye umusore cyane nico kimwe ntambwe begere hafi ngo bakuru bakuramo natwe tubonye kurangirike
tukamureba ahasigaye na pita akamwenyura abonye ko useka mukamureba mukamujya mukamusuhuza ubone tukamureba nyuma yaho oya kumusuhuza iyo warebye ku muntu burya kumusuhuza nabyo biba birimo yewe data baramukanya n'umukunzi we umubye buriya amabonero sibyo yarashatse twese twemerera abari bacu ni kimwe n'abari b'iwanyu natumva impundu z'ababyeyi ntabwo mutumira musaza we impundu iwacu zakira abageni zivuga ubugira gatatu nk'ubutatu butagatifu ndashaka impundu z'ababyeyi zonyine zitabangikanye n'amashyi y'abasaza uya impundu zivuga urwunge tumutumire cyane Guna tumva impundu se turamuzana mu muryango utazajya umuha impundu niyegumira aho bamusiga abataramye mu bataramire impundu niziboneka turamutumiraze bumva se ahubwo hasigaye inshuro ya kabiri gahira gatatu akaza yishimye izo zirahagije muri iki gitumbiko cy'ukwa cumi n'abiri mwakoze Mm-hmm.
ولكن هناك اشياء
ibindi asigaye bakugitindo aha nakuzwe cyane abyo buza pita naza kunye hanyuma muze kwegera hafi dufate ya mafoto izo rwose gutuma mugenesha jongo ubonye amata mwana wawe yaguteguriye ugire bahantu hari ifoto izaba amateka hanyuma inzira yakuzanye nawe yibuka neza bakuzwa mwongere muhobera n'urukumbu zirushire mwabira cyane ubwo tunaye gukumbuye mwakoze cyane yose kutakura mukanya nk'umujyi yakunda mwakoge mwakoze cyane puta muze kunyemerera mwana usumura tumwenge hafi dufatira amafoto avanga bafite rya zimana ryiza twateguye umutware peter umuryango wabonye uri umutware nk'abandi batware tumushakire ubukibu dukwiriye nk'umutware wacu nk'umukuru wacu muze kunyemerera mukunze abanza kuzimanza ما
narakoze cyane kumutse kwijisha z'umutima ati sibyo gusa kandi ari n'Imana twagutumbiye Peter wayimishiriza mu buganza ngo nitutaza gutambutsa ubutumwa nk'uko mwabuduhaye rwose ya message no kugira ngo twitwareke ku masaha ku byumweru kwa Papa Angelique, Mama Angelique kuko ababyeyi ba Peter na Mamegre hafi Angelique abishimiye kesa Angelique patuye mama aza gukamushyiriza mu buganza ashimye umubyeyi mwiza Zinza Angelique yatubwiye umubyeyi umujyi umwana atinze turanga rwase ubukwe kirazira uzazirikana guca mu isi bitanga imfura na se barangana abari b'iwacu ntibatinjira kubanga rwabase ubukwe imfura na se barangana ingofero zambikwa ababyeyi zikagira imbere n'inyuma bakoze cyane imfura Angelique niyo muri mu mwanzi ibiganza bizagukamera ntiwabyimbirwane bakoze umubyeyi mwiza agushimye nayo mpano yindi uza kwimuhereza Angelique batuguye bafutanije
byumwihari ko bikomotse kuri jeshize umutima mwakoze cyane. Baraza kunyemerera nsabe n'ababyeyi begere hafi ba papa, ubwo nabo baraza kutwemerera baseruke babyeyi beza rero. Mwarakoze cyane, mwarakoze ababyeyi, Imana ibahe umugisha. Mwarakoze cyane Angelique na Peter bashimye, mwarakoze cyane bikomotse kuri jeshize umutima n'imfura kuko mwakoze akuse. Kutani mwakoze cyane, mwakoze tubashimiye, mwasubira mu byicaro tubashimiye cyane, mwakoze mwahaguruka mwasubira mu byicaro. Mwakoze cyane, mwakoze muri imfura, ubupfura bwanyu turabashimiye, mwakoze. Mbonye ifoto ituzi munyihanganire babyeyi bagaruke n'aya makamba yacu imuze mama imuze cyane babyeyi muze n'aya makamba babambitse munyemerere mu byicaro byanyu. Ifoto tutayifashe yambabaza wambaye ikamba ngo nibyo nasakemene icyo nashakaga kuvuga. Abapapa abamama mubareke bicare. Yego ngaho reka dusabe hari umubyeyi byakaga bateguye. Yego mwese ngo mwarakoze muri ndashyikirwa mwese mukomeze kunyeshyuza umutima ngo mwarakoze mwarakoze cyane mwarakoze mudasigirwa mwarakoze cyane. Yego asaba umuntu mwarakoze cyane mwarakoze ngo mukaza bangabanyiriza bangabanyiriza cyane. Peter na Angelique yameze amagari mwateguye bijyanye n'aho amasaha ageze. Hari abantu bambwiye ngo tugiye ku meza tudasenze, ngo buri wese mu kwemera kwe naca bugufi dusenge, dusengere amafunguro. Mukaraza warusiye umuziki wawe abanyagihugu abanyadusenge. Yego buri wese mu kwemera kwe dusengere amafunguro. Ugirugira byose ubumanuye amafunguro yoza imitima yacu mu izina ryawe ryera amina ryera ndahagije. Merci là les garçons d'avoir fait d'honneur, merci. Merci. Enfin. Merci là les garçons d'avoir fait d'honneur, merci. Merci. Enfin. Merci.